Yo guys, nizere ko mumeze neza. Tujye kuri actinga kuri iyi video. Aka video mbo ni comedy, ndagira ngo ni comedy. Ni script, ntago ari ibintu byanyabyo, ariko akenshi nibwo buzima abantu basigaye babamo. Nizo relationship dusigaye tubamo. Guys, ni Kinyarwanda so biroroshye ko turi bwese turite tukarebera hamwe, reka tugakorere reaction. Birababaje biranasekeje biranababaje abasore benshi bahumwa maso ntibarebe ama red flag hakiri kare. So imagine reba nk'uyu mukobwa, none ikintu kimbabaje ngiye aza kuba ari njyewe nari guhita nyihereza uriya mukobwa mugenzi we akaba ari we mita ntwara. Simple. Ubundi sasa muri bombi umukobwa mwiza, umugore mwiza, ni umukobwa ufite karakta nk'iriya ngo njyewe wanyihereye. Yeah, nicyo kintu dusigaye tubamo. Ibyo bamwe badashaka nibyo abandi bashaka. Wowe ugize amahirwe urabibonye, ha kugira ngo ubitekinge keya, ha kugira ngo ubyubahe ubihe agaciro, usigaye ubitakariza bikakunyura mu myanya y'intoki. Kandi warugize amahirwe, imagine umusore meze gutya uhaye imodoka urayigaye ngo kubera ko wamenyereye iz'abasaza, kubera ko iwanyu mufite amarangiro nka mugenderamo. Well, that's okay, ariko ibi ntabwo ari bya papa wawe. Uyu ni umusore ukiri muto, ukiri mu ntangiriro z'ubuzima bwe, wakabaye wamwihanganira. Uyu mukobwa yakaba yamwihanganira, hanyuma ejo n'ejo bundi akazatera imbere na ya modoka y'icyifuzo ashaka akazayimugurira. Ariko guess what, umukobwa ntashaka, ni drama. N'umusore nawe nta arahumye, ntabona ko umukobwa umeze gutyo ko atari mwiza, uyu nguyu kudakwiriye kumugira umugore. Bisubiyemo, karakta zimeze gutya ntukwiriye kuzigira long term relationship, kubera ko izi ngizi zizagustresa. Aba ngaba ni ba bandi mukundana gusa mu mafaranga, amafaranga yashira agahita acaho, niko situation zimeze. So guys, ni ikintu cy'ingenzi kumenya umukobwa wawe, ese ni kudiga no kumupima. Sometime ugomba kumuha amafaranga makeya, sometime ntugomba kumwereka uwuriwe, kugira ngo make sure umenye ngo ese umukobwa muri gukundana ni gold digger cyangwa se arankunda. Usibye ko hano urukundo rukibaho igihe cyose, ni opportunities after opportunities abantu basigaye tubamo. It is what it is, abe ku bahungu abe ku bakobwa. Guys, iki kintu twakigiraho gute abantu baba diaspora? Hari aba diaspora benshi bamanuka, oh ndi umu diaspora mfite imodoka nziza, ukajya gufata umukobwa. Guess what, umukobwa ntabwo azakwanga pe. Nibyo rwose, so ufite opportunities, so ufite amafaranga, so uri mu diaspora, ariko si ukuri guhari. Ese uwo mukobwa wamenya gute niba adakunda ibintu?
kubera ko guys twese dukunda ibintu ariko hari abakobwa bafite character gukunda ibintu bikabije. So iyo ugize amahirwe make ugakura n'umukobwa ukunda ibintu cyane, amahirwe menshi yanagushyiraho ni sumo bro, yaguhana sumo ya panya ukarangira akigendera. Character z'abakobwa bameze gutyo, ni abakobwa ukundana nawe mukarya utwawe twashira agayabona indi opportunities y'umusore mwiza ufite andi mafaranga akagendera agakundana nawe, ejo akongera agakundana nawe, ejo akongera agakundana n'undi. Nibyo bintu biba kuri Kim Kardashian, sinzi niba mubizi, ziriya ni character guys. Ni ikintu cy'ingenzi gupima ubwarfriend wawe ukamenya ese uyu mukobwa aho nzaba byanze, kubera ko guys ntibazakubeshya, nta muntu bitajya byanga no matter what bro. Niyo waba uri umumiliyoneri hari igihe byanga ugasigara nta mafaranga ufite, ariko se umukobwa ufite ndakubajije wowe uri kurinda bakakanya umugore wawe ufite cyangwa girlfriend ufite aza urakeka ko azakwihangana nugera mu bintu bibi. Icyo ni ikintu cy'ingenzi tugomba kujya tumenya tukanagifatira umwanya tukagiha n'agaciro, kumenya umugore ufite girlfriend ufite niba mbere y'uko nahitamo kuvuga ngo ugomba kumugira umugore, ese niba nindwara mu bitaro nkajya mu bitaro uyu mugore azanyihanganira cyangwa se azagenda nk'uko na wa musaza babimukoze? Sinzi video ishize mwarabibonye, umusaza agiye mu bitaro avuyemo asanga umugore yaragiye ibintu yarabigurishije. Ukibaza ati umuntu ufite ndamwizeye ku rugo rwego ikibazo. Kubera ko guys abantu benshi turi kudatinga abakobwa badashobora kutwihanganira twageze mu bibi. Yes, si mwifurije ngo uzagere mu bibi, nta n'umuntu wifuza ibibi, ugomba guhasoringa kugira ngo ntuzigere ujya mu bibi. Ariko brother nanone ni ikintu cy'ingenzi kugira umugore, nugira ubukene uzagende mu busangire, nugira igitanda mukakigurisha muzaryame kuri matera kandi abyihanganire. Niwihitamo kuvuga ati you know what nkora muri banki cyangwa nkora kano kazi karananiye ngiye guhindura kandi kazi, ariko urumva kugira ngo switching ujye mu kandi kazi bigusaba umwaka, bigusaba imyaka ibiri, bigusaba gustruggleinga. Ese umukobwa ufite aziyemera mujye kuri iyo struggling kweri? Guys, kugira umukobwa udashobora kujya mu mugongo wawe ngo agufashe agusupportinge mu bibazo muri dreams zawe arutwa no kuba utamufite brother. Ntugatinye kureka umukobwa, ntugatinye kuba single, ni ikintu cy'ingenzi. So ni byiza ntidushake ibishashagirana. Mbona abasore benshi basigaye bakora iyo mistakes. Njyewe guys ahantu urwego ngezeho njya mbona umukobwa gusa ku ifoto gusa nkahita nkubwira uwo ari we, ntaranamubonaho ntaranamuvugisha, ni rwo rwego njyewe ndiho. Mbona umukobwa nkakubwira ati brother ntacyo ushatse, ntacyo ufite, nta muntu ufite. Kubera ko abakobwa biroroshye cyane, iyo umaze gutekinga vetpiri biroroshye cyane kumureba mu maso gusa ku ifoto gusa ugahita umenya umukobwa uwo ari we, kandi biranoroshye guys kumumenya, simple. Ariko buhoro buhoro tuzagenda tubyiga tubimenye tubamenye neza. Guys be careful, nubona umukobwa ukunda ibyiza cyane, ukunda ibintu biri expensive cyane, ushobora kuba ufite amafaranga
nibyo nta numuntu utakunda ibintu biri expensive ariko nubo numukobwa oho ndashaka iPhone 11 kandi ahembwa 200,000 oho nshaka imyenda myiza ukabona umukobwa agenda akagura amashopi imyenda myiza ukabona n'umuntu ufocusinga looks agakoresha amafaranga menshi cyane amahirwe menshi umukobwa aragoye cyane igihe muzamuri kurya ibijumba gusa utashobora kumugurira igitenge utashobora kumugurira urukweto azambara silipa no way guys mube careful cyane mujye mureba abakobwa bazima bashobora kuba niyo yaba ari umwana w'umubakire ariko ari humble yicisha bugufi akagushimira n'amazi umuhaye akagushimira na bombo na biskwi umuhaye akayishimira ubu niwe mukore ukwiriye gushaka niwe mukobwa ugomba gukundana nawe ababandi nukuwestinga time yawe ababandi nukugusikaminga ababandi nukuzagusogota bakubabariza umutima gusa so nta kintu byaba bikumariye as a brother kudetinga abakobwa bameze gutyo iyo nza kuba ndi uyu musore ari guhita ndekana n'uyu mukobwa simple uretse ko bino bintu biba byaranagaragaye kandi ahubwo amugura imodoka hari n'ibindi yagiye agaya akaba agiye kugura imodoka ati nono nibwo ari bwishime n'imodoka yishime narabibabwiye muri video y'ubutaha sinjya nsubisinza nzajya nsubiramo mu mavideo muzajya mumurikirana always remember nta kintu wakora ngo ushimishe umuntu always baho uhure ukundane n'umuntu wishimye ntabwo wowe ushinzwe gushimisha undi muntu uwo muntu ubwo agomba gushimya agomba kuba yishimye mugasangira ibyishimo byawe nibye ariko kuba ushaka ngo ushimishe umukobwa brothers uzabishobora ndakubwije ukuri ngo uhaye garanti nurwana no kugira ngo akazi inshingano ni ugushimisha umukobwa ntabwo uzabishobora baho simple ba uko ubuzima bwawe bumeze baho nk'uko ubayeho n'umuntu niba atishimiye mu buzima bwawe urimo agende hazaza undi yishimire kuri level yawe ukubayeho simple ndekicyo kirumvikana gaza badaye